Muri iyi minsi bisigaye byarabuze. Nibagiwe ikiyiko. Uzi ko nibagiwe ikiyikora, kamanze nzane ikiyiko. Ewe, ibiryo byangeze bigiye, ubu ntabwo mbisize aha ngaha. Ku Mana yanjye we, ibiryo byanjye. Ah. Mana nawe mbwa nawe winjire cyangwa ubyihorere. Mwiriwe. Mwari muraho ariko. Si wowe wa mbwa, ntabwo ari wowe unyibiye ibiryo. Ose Ibiryo ntabwo nari mbisize aha ngaha, wasanga aricyo akumiro kije ni umusuzi kikurya. w'ifundi. Njyewe aka kanya ahubwo tuganire, twiganirire. Kuki urimo urambwira ibintu ntakoze aribwo nje wazajya umbera. None se ubwo wambwira ko ibiryo bigiye ko mbisize aha ngaha? Muvandi, ubwo wasanga hari ikindi kintu kibijyanye, wasanga ari imbeba. Ikintu si imbeba yaterura isahani ikayijyana. Yayiterura nyine. Kuki se wumva ko itayiterura ahubwo ukumva ko ari njyewe wayiterura? Kandi aribwo nje. Reka nkubwire, ibi bintu uri gukora bizakugaruka. Ntabwo Hari bizagaruka. umunsi nzagusanga noneho uri kubifata, nzahita nkwemeza. Nose uzansanga ndi kubifata kandi ntahari. Umeze uhakane sha. Sha mani, Hari umunsi bizigaragaza mwana. gabanya Hari umunsi amagambo. bizigaragaza. Isi ntisakaye. Kugira gusa njye inuza ibiryo nari kwiririrwa ukabura wabifashe ukabijyana. Kandi kiba kivuye iwabo kiriya. Kandi kumbeshyera nabyo ni icyaha. Uzabibona uretse tuzagera. Oya, kumbeshyera ni icyaha. Uretse uzabibona. Kumbeshyera ni icyaha. Oya, ibyo ngibyo byihorere. Kuki ushinze umuntu utabonye ubundi? Ntabwo nakubonye ariko Imana yo yakubonye. Ntabwo wambonye ariko Imana yo yambonye, ibyo byo birumvikana. None, Nubwo umbeshyera ariko, si uri nubwo kubyemera umbeshyera, se? nubwo Ariko uri umbeshyera, kubyemera. nubwo umbeshyera ariko nta kundi. Ubwo iki kiyiko Mbeshyera gitanye nyine ubusa. nta ribi. Iki kiyiko gitanye ubusa. Ibyo Kanze ngibyo turaza. umenye ko ari wowe Kanze uzabibona. ubyikorera. Nyine Uzabibona. uzabibona igihe Kandi nikigera, ndanakwirukanye man. ahita unataha. Ntariba ni. Unataha. Bye man. Ziba wa mbwa we. Noneho yanyana y'imbwa mfite umupangu. Imbwa yaraje injyanira ibiryo. None ubu ngubu reka nze nyitege nshyiremo ikinini cy'imbere. Nuko manze nyivane ku isi kugira ngo itazongera kumenyera injyanira ibiryo. Si ya sura y'ukuntu yabihakanye. Reka nze biraze byigaragaza. Iminsi y'umujura igiye kurangira sha. Yewe byiza n'ukuntu inzara yarenyishe. Aha. Iminsi y'umujura irarangiye. Ejo bundi si wabihakanye? Noneho ubu ngubu nashyizemo ikinini cy'imbeba. Urabicikira hehe? Ni njyewe. Urabicikira hehe? Ikinini cy'imbeba gishobora kugira amaso kandi nyuma y'iminota 2 uraba upfuye. Kandi nta nubwo uncika. Noneho se Ugiye gupfa noneho. Ejo bundi si wabihakanye se? Si wabihakanye? Mani ntabwo ndi njyewe. Uraje ubyemere nyine, urupfu rukubungemo wenyine. Iminsi y'umujura irarangiye. Ntuzongere kuvuga ko utari umujura nyine, genda ubivugane na rusofero. Yewe akabe ntaho kajya. Genda uvugane na rusofero sha.